Yesu ashimwe imigani ibice 27 umurongo wa 17 haravuga ngo kuko icyuma gicyaza ikindi ni ko umuntu akaza mugenzi we. Nishimiye kubatumira muri Mentorship Conference iza ku tariki 26 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka. Bizabera Gikondo muri SFB saa 8. Muzaze twige uburyo umuntu ashobora gutoza cyangwa se agatozwa mu mpano zimurimo n'ubushobozi kugira ngo abe umuntu Imana ishaka ko aba we. Ndagutumiye, kaze uzaze tubane. Imana igufashe. Let's all play it in a hallelujah, baby.